bagiyeyo babeshya nta nicyo bakora batunzwe ngira ngo hari ibyo babahahariwe baratunzwe barabatunze barabagaburira babeshya ko hano nta uvuga nta uhumeka nta winyagambura politiki ya FPR ikandamiza abantu yamaze abantu bica abantu ijoro n'amanywa kwaricyo bahunze ahantu hatari demokarasi bagiye hari demokarasi bazabakubura ziko jugunya hanze byateye kangahe ntabwo mubizi ko bariho bakubura bariho bakubura twe bahunze tukabwira ngo nimuze muze tubakire bagiye baduhunze bagiye aho bavuga b'ibitangaza nk'ibyo ejo nabwiraga abadipolomati nahuye nabo ngira ngo benshi muri hano murabyibuka nigeze kubwira nabwiraga abanyarwanda ariko nabwiriragamo n'abanyafurika hari abari bahari mbaza abantu twari twagize Rwanda Day bimwe twita Rwanda Day mbaza abantu ndabaza ariko mwaje hamute ubwo barambwira diaspora maje muri diaspora mute ababivugaga bari nk'ijana mbaje icyo kibazo bacisha make hatangira gusubiza nk'icumi kuko abandi uko bagiyeyo uko babaye diaspora ntibizwi ntibyumvikana ndababwira nti rero uko muri aho kose ibyo nta rugo ndibwirwe mbijyamo ntabwo ari urubanza ariko mujye mumenya ko aha muri ntabwo ari iwanyu ba nyiraho aho bazashakira bazabakubura uzi gukubura ukajugunya Yes, that was in 2015 or 16. I don't see any book on it. I recall when Bakubahara Bari Bara Babium. Let's say, Icho Jihe, Muvanu Bari Bahari, Harimavan, Huavanya Mahang, Babanya Africa, Baravuk, Bafatijam. Baransava, Goriko, twebwe batwihereye uza tukabirwanda ndabwiye nti nimuze kandi nagira ngo mbabwire ko bamwe baje ntabwo baje gusa ni abantu bafite ubumenyi bafite ubushobozi bafite ibyo bakora hano ubungubu barabakubuye muri iyi minsi ubwo benshi muri abo navugaga babandi 90% ku ijana ry'ijana bagiyeyo babeshya nta n'icyo bakora
batunzwe ngira ngo hari byo babahahariwe baratunzwe barabatunze barabagaburira babeshya ko hano nta uvuga nta uhumeka nta winyagambura politiki ya FPR ikandamiza abantu yamaze abantu bica abantu ijoro n'amanywa kwaricyo bahunze ahantu hatari demokarasi bagiye hari demokarasi okay bazaba kubura ziko jugunya hanze byateye kangahe ntabwo mubizi ko bariho bakubura bariho bakubura twe bahunze tukabwira ngo nimuze muze tubakire bagiye baduhunze bagiye aho bavuga bibitangaza barangije barabakubura babura aho bajya RPF ubundi ko nari nzi ko icyo bivuze ari ukwiyubaka ari uguhangana n'ibibazo ari imyumvire mizima ari imyumvire ikorera u Rwanda igakorera akarere igakorera Afurika igakorera ikiremwa muntu igaha agaciro mbere na mbere ihereye ku Munyarwanda intege zacika zite twajya mu bindi dute hari byinshi abantu bagomba kujyamo bindi ariko ugeraho uhera naho ngaho ugomba kugeraho uhera ibyo bibazo rero zakomeza guhangana nabyo ariko ntabwo ari imvugo gusa ntabwo dukwiye kubivuga gusa dukwiye kubigaragaza ku duhano hanyuma rero abantu ugasanga ubwo naje kumenya ndabaza nsanga ku mipaka yacu hari aho amashuri amavuriro ndetse ugasanga n'amaduka asanzwe acuruza isabune acuruza inzembe acuruza isukari acuruza ntayahari abantu bagafata urugendo bakava mu Rwanda bakambuka umupaka kujya kubishaka hakurya y'umupaka n'abana b'ishuri amashuri twubaka dukwiriye kuba twubaka amavuriro abantu baragomba kwambuka ubwo burangare ntabwo ari ubwa RPF bigeze kubaho urugero aha ngaha abana b'ishuri ijana na bangahe umunsi umwe bakambuka bagafata umurongo bakajya hakurya y'umupaka ngo kugira ngo bari bagiye gushakayo ibijyanye na nko kwivuza cyangwa iki barambutse ishuri ntiribizi umuyobozi w'ishuri ntabyo azi cyangwa se arabizi ariko ntacyo bimubwiye bagiye gushaka service bagiye gushaka ibyo bakeneye hakurya y'umupaka
dufite ubushobozi in fact ubwo bushobozi bari bagiye gushaka hakurya bwa banje hano mu Rwanda nubushize nabyo bamwe bari hano nawe babwiye ubushobozi bwa banje hano mu Rwanda bwakorewe hano mu Rwanda ariko abana bavuye mu ishuri barigendeye ngo bagiye gushaka ibyo ngibyo hanze hakurya y'umupaka none bakajya no gushaka n'imirimo abaturage bagafata inzira bakajya gushaka imirimo hakurya y'imipaka imirimo yo guhinga yo kugira gute ibyo mwumvaga bakubita abantu bica abantu baza bakajugunya ku ruhande rwacu bakubise abanyarwanda bose hafi ijana ku ijana babaza ubundi wagiye kugira gute ati nagiye gupagasa upagasa iki ati nagiye gushaka imirimo kuki hano ariko itaboneka iyo mirimo wabaza icyo bamuhemba yagiye hakurya n'icyo bamuhemba kiri hano aramutse ashatse ku kazi hano nta nubwo ayo hakurya arutayo yabona ari hano ariko yambutse kuki abayobozi bari hano b'inzego z'ibanze abayobozi bose kuzamura kugera kuri ba minisitiri n'abandi kuki kibatakibona nk'ikibazo bakwiye guhagarika twananiwe kubaka amashuri twananiwe kubaka amavuriro se kuriho dushyira bikeya dufite se kugira ngo abo baturage babone ibyo ngibyo ejo bundi muri kabineti nabwiraga prime minister n'abandi aba baturage bafata inzira bakagenda bakambuka imipaka ndetse bakazakubitirwayo bakicirwayo bashaka y'ubusa ubusa babona na hano nabaza kuki natanze urugero aba bantu ba environment barebana n'ibidukikije nabo bata niba mubona abajya basohoka mu gihugu bagenda mu ndege iyo urebye hasi ukabona amazi ukwasa inyanja imigezi ukwasa afite irangi rimeze gute urabona ureba Nyabarongo cyangwa ubona undi mugezi ukagira ngo ni umuhanda w'ibitaka ntushobora kumenya ko ari amazi yarahindutse yabaye ibihogo byabaye kuvuga ngo ubutaka bwose bw'u Rwanda burajya muri ayo mazi bukajyayo bugiye tons and tons and tons and tons y'ubutaka bwacu burigendera ugomba kubaho uburyo bubihagarika usibye ubutaka bugenda birica niyo migezi birica ni muri iyo migezi no muri ayo mazi hari bimwe bishobora gukorwa tuzi bifata ubwo butaka hari ibijyanye no terasi
Right? Terasing Kinyarwanda ni terraces ni ngo na materasing naina narinze ko nashaka irwanda ijambo rya terrace no mu Kinyarwanda ni terrace eh no buryo bw'indinganire bufata ubutaka ubutagenda sibyo muzadushakira ijambo ryabyo ariko ni byaje hanyuma abanza tutaye tubize ngo tubifitemo ibintu byo kurwanya isuri guca ingazi hari uguca ariko ngira ngo mwumvise ibyo nashaka